Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ngarutse kuri The Book TV. Hari hashize igihe gito kirekire tuganiriye, n'ubu ndagarutse. Tuba turi ku rugamba rukomeye cyane, mfite iminota mikeya cyane. Satani yandwanije ubu ni saa 8 na mirongo ingahe na mirongo itanu hafi. Iki kiganiro Satani yakirwanyije kuko nakirariye nshaka kugikora, ariko ntabwo biri kwemera ngo nkore ikiganiro kirambuye. Ntabwo nabisobanura none ahangaha, ariko Imana ishimwe, ibyo agiye kuvuga ni ibintu nanone bikomeye. Ni ikiganiro gifite umutwe uvuga ngo ejo ninde uzaba uyoboye isi. Kikongera kikabaza ngo abantu Imana new age ishaka kurema ni Imana ki? Mbere ko ninja mu kiganiro, reka tubanze dusenge. Imana ndagushimye ku bw'iki kiganiro gito tugiye gukora. Satani yakirwanije uburyo uzi, kuko ubizi neza kuturenza, uzi impamvu yabyo. Rero reka nceceke ubwire ubwoko bwawe, tubisige mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nongera kubasuhuza kandi nshimira inshuti za The Book TV aho ziri hose, abansengera, abanganiriza, abambaza amakuru, abadufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Imana y'amahoro ibampere umugisha. Ndabashimiye cyane kuko mukomeje kubana natwe, muri uno murimo utoroshye, ni umurimo utatworoheye. Uyu munsi rero ikiganiro ntabwo kiri buze gutinda, gishobora kumara iminota icumi cyangwa ikajya munsi y'icumi, kubera yuko Satani yandwanije, ariko ngiye kuvuga ibintu bikomeye. Hari umuntu wanyandikiye ambwira ati, wabonye yuko perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yashyizeho minisitiri w'intebe w'umusore uryamana n'abahuje ibitsina, uri mu baryamana n'abahuje ibitsina, mbese w'umutinganyi nk'uko tubivuga. Ndavuga nti wibuke ikiganiro nigeze gukora kivuga ku bihugu bitatu Satani agiye kuyoboramo urugamba. Ntabwo nongera kubisubiramo, ariko n'Ubufaransa burimo. Abazagishaka kukireba bazajya kukireba. Ni ikiganiro nakoze kirambo, ikiganiro bikomeye nakoze. Ayo makuru rero nayabonye mpita nibuka ikiganiro, igitabo kigeze gusohoka cy'umugabo witwa Jacques Attali, Premier Ministre w'ubungu yitwa Gabriel Attali. Jacques Attali rero yanditse ikiganiro avuga ngo Domaine Gouvernement du Monde, ngo ejo ninde uzaba uyoboye isi. Ubu nanjye ndi kwibaza, cyangwa se namwe mwibaze mumaze kubona biriya ndetse n'ibindi bizakurikira, ejo ninde uzaba uyoboye isi? Igisubizo ni kiroroshye cyane, n'abihutisha ibizira. Abihutisha ibizira bose ni bo bazaba bayoboye isi ejo, kugira ngo shefu wa ekipe yose izaba iyoboye isi azaze, wa wundi nyiri ibizira byose uzaza kuyobora ry'ibizira nyine. Reka no gutinda kuri icyo kintu, abihutisha ibizira ni bo bazaba bayoboye isi ejo. Ikibazo cya kabiri, abantu Imana niyo ejo ishaka kurema ni bantu ki? Ndajya mu gitabo cya Homo Deus cyanditswe na Yuval Noah Harari, umuntu Imana. Nagira ngo mbibutse ko Yuval Noah Harari ari umukonseye wa Klaus Schwab, akaba ari umugabo wandika ibitabo w'umunyamateka wo muri Isirayeli, akaba ari umudokteri mu mateka, akaba yandika ibitabo bigasomwa n'abaperezida bo mu isi bakomeye. Akaba rero ari nawe umutinganyi nk'uko babivuga, nk'uko n'ababyerekana ndetse abyemera, kandi akaba ari we ukomeye cyane muri New Age, ariko n'abakomeye cyane muri New Age n'ibitabo byose yandika n'ibijyanye na New Age. Akaba afite umuhinde w'umuhindu yise ari we umetre guru cyangwa se umwigisha mu bijyanye n'iby'umwuka we. Uwo muhinde rero w'umuguru we wamwigishije niwe wamuhaye ni titre ya Homo Deus, umuntu Imana, cyangwa se niwe yabikuyeho. Nagira ngo mbabwire ko uyu mugabo ibintu yandika ni ibintu bikomeye cyane. Abantu mudasoma ibitabo, bamwe bavuze ngo gusoma ibitabo ngo ntabwo ari ibintu bituruka ku Mana, abantu mudasoma ibitabo hari ibintu byinshi mutazabasha gusobanukirwa, nta kintu yigeze ahisha. Reka mbasomere rero, reka ntangire kubasomera. Ndatangira kubasomera kuri page ya 91 na 92. Wumva ukuntu asobanura abo bitareza animiste, aba bantu bizerera mu nyamaswa iri mu myizerere ikomeye yatanze New Age. 91 na 92. Aravuga ngo
Page 91. Dans la plupart des langues sémitiques, Eve signifie serpent ou femelle du serpent. Comme on dit, Minish Zavanu, Zavanu, Bakir, Baba, Gahobi, Muka, Bajan, Gabi, Muka, Vitale Semite, Eva, Bisovanura, Inzoka, Tiangwase, Inzoka, Ingore. Le nom même de notre mère biblique ancestrale cache donc un mythe animiste archaïque suivant lequel les serpents ne sont pas nos ennemis, mais nos ancêtres. Ngwizino bwaryo rya nyina w'abantu nk'uko yanditse muri Bibiliya ariyo Eva. Ngo rihishe mite cyangwa se igitekerezo cy'abantu bizerera mu nyamaswa kivuga yuko inzoka atari abanzi bacu kandi birivuga yuko inzoka ari bo banzi bacu Imana yashyize urwango hagati y'inzoka ndetse n'abantu ko inzoka atari abanzi bacu ahubwo ari basogokuruza bacu. Purement culture animiste, les humains descendent des animaux, y compris les serpents et autres reptiles. Ku mico myinshi y'abantu bizerera mu nyamaswa cyangwa ngo babwire ngo abantu bizerera mu nyamaswa bemera na bya bindi by'amatoteme bavuga ngo ni intuze n'impyisi abega ni intuze toteme yabo ni igikeri bagakomeza n'izindi nyamaswa ubwo ababizi muzagenda mu bisobanuro nko muri commentaire abavuga ngo rero ku mico myinshi y'abantu bizerera mu nyamaswa ngo bemera yuko baturuka ku nyamaswa ntago baremwe n'abantu ahubwo bakomoka ku nyamaswa harimo inzoka ndetse n'ibindi bikururuka. Hari ahantu rero yageze aravuga ngo en fait car les humains modernes ont découvert qu'ils descendent effectivement des reptiles, ils se sont rebellés contre Dieu et ont cessé de l'écouter ou même de croire en son existence. Ngo noneho ngo abantu bateye imbere mu bwonko niyo mpamvu hari abantu abantu hari ibyo bintu bita gutera imbere mu bwonko ariko ari Satani wagiye winjira mu bwonko bwabo akabuhindura akabigisha ibindi binyuranye n'ibyo bagomba kumenya nk'abantu n'ibyo bagomba kuba bazi akababeshya ikinyoma cyo muri Edeni. Abantu bateye imbere mu bwonko ngo bamaze kuvumbura ko bakomoka ku bikururuka birimo n'inzoka ngo bahise bavuga bati bahize birobera kwirobera ni ukwivumbura cyangwa se kwigomeka ku Mana ndetse banga no kumya kuyumva nibongera no kumva kwemera kwibaho. Uyu mwuka rero wa animisme uri mwuka imyuka ikomeye cyane niyo yeje igenderaho ndetse harimo n'abayoutuberi bakomeye mu Rwanda b'abayoutuberi b'umubyimana bakomeye mu Rwanda bizerera muri uno mwuka bakanabyerekana ku status zabo. Reka no gutinda kuri iyi paragraphe mwumve rero izo mana ngo bashaka kurema uko zizaba zimeze. Tujye kuri page ya 59 ndashaka kubasomera rwose uyu munsi kuko nta bundi buryo mfite bwo gukora ikiganiro kirambuye. Page ya 59 iravuga ngo ngo quand on parle de hisser les humains au rang de Dieu, il faut penser plus au Dieu grec ou au Deva hindou ou au Père tout-puissant du ciel biblique. Nous pouvons dire, nimba tuvuze ngo tuzazamura abantu tubashyire ku rwego rw'Imana, nimutekereze kuri za mana z'Abagereki, za Zeus, bya Zeus, za mana za Dionysos, imana y'ibisazi, za Aphrodite, imana y'ugusambana n'urukundo n'ibindi byose. Mujye mutekereza kuri izo mana aho gutekereza ko tuzabagira nk'imana yo mu ijuru yanditse mu Bibiliya. Ngo no descendant aurait encore les faiblesses et les bizarreries. Ngo n'abazadukomokaho bazafite n'ubundi amarimite yabo cyangwa se intege nke zabo n'ibisazi byabo kandi ngo tuko Zeusi Indra averere nkuko nga Zeusi na Indra n'imana z'Abahinde bari bafite intuze izo aho ibyo batashobora gukora kuko ni zari stati byari bigirwamana mais il pourra aimer bazashobora gukunda ayire kwanga créer kurema détruire kwica abie plus grande chère que nous kandi bashobore kwica kurenza abandi bose bazashobora kwanga bashobora gukunda bazashobora kurema kandi bazashobora gusenya kurenza uko twebwe twasenye. Hari wigeze kuvuga ati abazadukurikira bazakora ibirengeje ibyo twakoze. Arakomeza
kuri paji ya 58 turasubira inyuma gato kuri paji ya 58 aha abaza nimba inzira batangiye bazeho zerekeza cyangwa icyo aho icyo zerekezaho aravuga ngo nous ne savons pas où ces chemins pourraient nous conduire ngo ntago tuzi aho izi nzira zitwerekeza ngo à quoi ressemblerait nos descendants ngo n'abazadukomokaho turi kurema bitwe imana uko bazaba basa ukomeze akongera akabaza kuri 61 atese ibyo bintu byadutera ubwoba ngo aravuga ngo me pas de panique ngo ntabwo batugomba kugira dis-moi pas tout de suite ngo byibura ngo akakanya ntabwo twagombye kugira ubwoba ngo ntabwo batwagombye kugira ngo byibura akakanya ntabwo twagombye kugira ubwoba nuvuga ngo biduhishiye ibi bintu binjijemo abantu biduhishiye ikintu gikomeye cyane abantu benshi batazi niyo mpamvu yagezeho akavuga ati ese mwakabyara mwe nyaboneka hari umuntu ushobora gukanda ku maferi kuri iki kintu ngo gihagarare akavuga ngo pour commencer personne ne sait où sont les frais ngo nta muntu n'umwe uzaha amaferi y'iki kintu twinjijemo abantu cyo gushaka ngo kubagira imana imana zimeze nka bya bigirwa imana by'abagereki zitagira icyo zirema zitagira icyo zi ari ukubabeshya gusa ntazabigirwa bya bigirwa imana by'abagereki za Zeus za Dionysos za Kizose ati nta uzaho bizadushyikiza nta nuzaho amaferi ari kereka ko abantu bazayigana irimbukiro umwuka uzaba uwayobora n'uwuhe ni umwuka witwa Kundalini umwuka witwa Kundalini nawo twa uri ukomoka mu ntuze mu myizere y'abahindu bageranya n'umwuka wera ariko iyo bagiye kushushanya nk'inzoka igenda izamuka yihotorera ku ruti rw'umugongo rw'umuntu ikamutunguka mu bwonko ngo uwo mwuka ugiye kuyobora abantu bari muri New Age igitangaje abantu benshi babyinjiyemo ntibazi ko babigiyemo mbere bamaze kubona ko ari ikinyoma gikomeye bakaba bagenda babisohokamo bamwe bakabisohokamo bari barabibonyemo amafaranga menshi cyane nk'umudamu witwa Vertu yitwa Vertu irindi sinibuka neza ndaza kuryibuka yitwa Vertu uwo mudamu yari yarabibonyemo amafaranga menshi cyane aza abivamo ahungira muri Yesu Kristo kuko yabonye ariho hari igisubizo cy'ejo hazaza reka turangize ngira ngo mbasomere ijambo ry'Imana ryo mu Bakorinto ibice 11 Abakorinto ba kabiri ibice 11 umurongo wa kabiri kugeza ku wa kane Abakorinto ba kabiri ibice 11 umurongo wa kabiri kugeza ku wa kane haranditse ngo kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'Imana kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mubashyingire mumeze nk'umwari utunganye ariko ndatinya yuko nk'uko yanzoka ya kera yoheje Eva uburyarya bwayo ko ari nako intekerezo zanyu zayobyeye mukareka gutungana no kubonera kwa Kristo kuko iyo haje umuntu ubabwira Yesu wundi tutababwiye umuntu ubabwira Yesu wundi tutababwiye mukakira undi mwuka mutakiriye mbere cyangwa uwundi utumwa mutamenye mu bwihangana wikunze ariko ge ko mutanyihanganira ni Pawulo wabibazaga ikibazo nanjye njya nibaza uyu murimo nkora hari igihe mba mbona ndi jyenyine hari igihe mba mbona ntazi ibyo ari byo ariko abavuga Yesu wundi Pawulo yamubonye mbere cyane yatangiye kubwirizwa muri mu gihe cya ba Pawulo Yesu wundi ari we murumuna wa ba Buddha akaba mukuru waba ntuze wa George Washington akaba mukuru wundi Yesu nguha muri Rejo de Gararake akaba reka no kubyinjiramo iki kiganiro kitancikiraho kuko mfite ikigeragezo muri ino minsi reka dusenge turangiza nagira ngo mbabwire ko New Age ari ikinyoma cyo muri Eden cya kera kigarutse kandi umwuka ubayobora ni umwuka wo bita Esprit Dipiton umwuka w'inzoka bita Kundalini kandi nagira ngo mbabwire yuko n'ababyanditse n'ababizobereyemo babasobanura ko aho byerekera nta handi uretse kugira imana nk'izo abagereki za Zeus na za Dionysos na za Aphrodite ntabwo ari imana yo mu ijuru ntabwo muzajya ahubwo muzasenya mwange mukunde musenye agrande shere mwice ndangiriza aho ngaho
mana turagushimye ku bw'iki kiganiro kandi ushimwe ku bwabyo byose uko nta kundi kundi nuko tugomba kujya turwanura urugamba ubane natwe uherekeze amagambo turi kuvuga kandi ugumye kubana kuba ku ruhande rwacu ndetse n'abakurikira ibyo tuvuga tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen.